Aya basi, mpamvu vipi, sibyo? Kanze sha twitanye agafilime kacu k'umwaka bakise Machete 2 Mbatamo. Hi, dutanye n'umusore wacu bamwise Okama, Okamorohamo sha. Katwitanye agafilime kacu k'umwaka bakise Machete 2. Ii, shito arakira sebasani mugeze amatwi kuri mikoro zanyu. Baza imiti shana ari Rwamagana, kagasobanuro gahinduka rwa rwivurungutingegera, sibyo? Sitimitimini ya Freshman na Ibarubaro badutaramira, sibyo? Katwitangire Machete ni akanyuma n'akambere n'akanyuma, ni karya niko bavuga. Batamo filime y'umwaka shango, filime zarabuze, zaburi hehe? Nkomeza kwibutsa abantu bose mu ngiteze amatwi nka turuwo bita Benita na Benita wanjye sha, ahubwo nitoraguriye mu gitema, abantu bose baramwanze, ntabwo ndarengana, we narangica. Nka n'umunemba wanjye bita Inesi ahari, ndamusuza cyane, ndamuruzi gatanu ku kandi, sibyo? Niwo bito shito. Hey, ako nkawe shema urimo uravuga ibiki koko? Nyuma yanjye hari ikintu bita Shema cyanzengereje. Ii, niba uzi ko mu DJ wese utari kwishyura umusaza muri Rated Promoted, sinzi ibyo, sinzi icyo muri cyo. Abandi baza babitirira mu bateyahuzu. Ii, niko gahunda zimeze. Twitangira Machete 2, rimwe narayibahaye ejo bundi, sibyo? Ii. How can I fall when I'm little? Like the man with the big dream. Mbibutsa, umuntu ushaka kwamamaza hamagara 0784225832. Uwo nguwo ni Sibusanura kwitaba. Niba nimubwira ngo ndagukunda, uramaze. Ndabizi ko munkunda reka, nanjye niyo mpamvu bakunda. Ii, naho iby'abasheri ibyo nta sheri nshaka, mfite umwe arampagije, Benita nzakurambaho. Ndagukunda cyane kubera kumva kwibohora muri ngewe, nkumva meze neza sha. But I can't. Oshito, dore ukuntu kibyina, dore ipantaro rubi se ngubeshye kuko uyu musore ngo ukamamura atamanuka neza neza we. Ii! Mbatemo akantu k'umwaka ni iki? Ihihihihi. 'Cause I want to be independent person, do what I want anytime. Ubundi iyo maze amasegonda 5 navuga, urumva mu kanwa hajemo ivata, kandi niyo njye nkomeza nivugire. Karimbo kaba kambere n'akanyuma dutangira. Ihehehe, sitsi kadutangire filime yacu, sibyo? Ii.